Perezida Kagame yemeje ikiruhuko cy'abasirikare barimo ba generali. Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda RDF yemeje ikiruhuko cy'izabukuru ku basirikare barimo 9 bo ku rwego rwa generali. Muri abo basirikare bashyizwe mu kiruhuko cy'izabukuru barimo Major General Andrew Kagame, Major General Wilson Gumisiriza, Brigadier General Joseph Demari, Brigadier General Fred Muziraguharara, Brigadier General James Ruzibiza, Brigadier General Frank Mutembe, Brigadier General Pascal Muhizi, Brigadier General Nelson Rwigema na Brigadier General Jean Paul Karangwa. Perezida Kagame kandi yemeje ba ofisiye bakuru 120, ba ofisiye bato 26 n'abafite andi mapeti 927 nabo bajya mu kiruhuko cy'izabukuru. Umuhango wo kubasezerera wabaye kwa 28 Nyakanga 2025. Minisitiri w'Ingabo Juvenal Marizamunda yashimiye aba basirikare ku musanzu ukomeye batanze mu rugamba rwo guhagarika jenoside yakorewe abatutsi no kongera kubaka igihugu ubu kimaze gutera imbere. Aho yagize ati: mwaritanze ku rugamba rwo kubohora igihugu, muhagarika jenoside yakorewe abatutsi kandi mugira uruhare rukomeye mu kongera kubaka igihugu cyacu. Mwagize uruhare rutagereranywa mu guteza imbere ingabo z'u Rwanda ziba ingabo zikomeye kandi zikora kinyamwuga haba mu Rwanda no ku rwego mpuzamahanga. Umusanzu wanyu by'umwihariko mu gisirikare ntuzibagirana. Yavuze ko nubwo bagiye mu kiruhuko cy'izabukuru ariko ubumenyi n'inararibonye bafite bigikenewe mu iterambere ry'igihugu. Umugaba mukuru w'ingabo General Mubaraka Muganga yashimiye abasirikare bagiye mu kiruhuko cy'izabukuru ku bwitange, umurava n'uruhare bagize mu bikorwa bigamije kubaka igihugu, ndetse abasaba gukomeza gufatanya n'abaturage mu bikorwa bigamije iterambere. Yakomeje agira ati: uyu munsi urihariye ku basirikare bitanze batizigama. Nubwo muhagaritse imirimo y'urwego rwa gisirikare, ntabwo muhagaritse kugendera ku ndangagaciro z'ingabo z'u Rwanda. Izo ndangagaciro zizakomeza kubayobora no gutuma muhora mwiteguye gukorera igihugu igihe icyo ari cyo cyose muhamagawe. Major General Retired Wilson Gumisiriza wavuze mu mwanya w'abagiye mu kiruhuko yavuze ko bishimiye urwego RDF iriho n'umusanzu batanze mu kugira ngo ihagere. Yahamije ko mu buzima bagiyemo bazakomeza gukorera igihugu binyuze mu nzira zinyuranye. Yagize ati: turashimira byimazeyo Perezida wa Repubulika ku miyoborere ireba kure yayoboranye RDF ikavamo ingabo zubashywe cyane mu gihugu no ku ruhando mpuzamahanga. Nubwo tugiye mu kiruhuko turiteguye kandi dufite ubushake bwo gukorera igihugu cyacu igihe cyose bizaba bikenewe. Uyu munsi tugiye gukuramo impuzankano ariko ntabwo turambitse hasi inshingano dusabwa kubahiriza ku gihugu cyacu. Abagiye mu kiruhuko bahawe icyemezo cy'ishimwe kubera umurimo ukomeye bakoze mu ngabo z'u Rwanda.